ibintu bitanu byatuma urukundo rugushiramo. Muri iki gihe usanga abantu benshi batari bake bavuga ko batakigira urukundo muri bo, ndetse ugasanga ntibifuza no kuganira kuri iyi ngingo. Ese byaba biterwa n'iki? Bishobora gukira se? Hakorwa iki se? Icya mbere, mu bintu bitanu byashobora gutuma urukundo rugushiramo. Guhemukirwa n'uwo mwakundanye. Iyi ni imwe mu mpamvu zikomeye zishobora gutuma umuntu yumva nta rukundo akigira muri we. Birumvikana ko kubera guhemukirwa n'uwo aba yizeraga, bituma yumva ko nta n'undi muntu bakundana ngo mugendekere neza, ndetse akumva ntibikinamushishikaje. Icya kabiri, gukundana n'abantu benshi. Guhora uhinduranya abakunzi nabyo bigira ingaruka ku buryohe bw'urukundo. Iyo umuntu akundanye n'abantu benshi, bituma agenda aha agaciro gake urukundo, bityo akazisanga nta santima z'urukundo akigira muri we. Icya gatatu, gukora kenshi imibonano mpuzabitsina n'abantu batandukanye utarashaka. Gukora imibonano mpuzabitsina cyane bituma wumva nta yindi ntego y'urukundo, kandi ukumva ko nta bundi buryohe uba mu rukundo utari imibonano mpuzabitsina. Ibyo rero bituma wumva nta kindi wapanga n'uwo mudahuje igitsina kitari ukuryamana. Icya kane, gukura cyangwa gukurwa ibyinyo. Nk'uko bizwi, urukundo nyarwo ntirugurwa ndetse ntirunashingira ku butunzi. Niba rero ukunda gukundana n'abaguhendahenda bakaguha amafaranga cyangwa izindi mpano nk'ikiguzi, ntuzigera wumva na rimwe uzakubwira ko nta kindi afite kitari umutima ukunda. Ibi bikunze kuvugwa cyane ku bakobwa, nubwo n'abasore nabo atari shyashya. Ukurwa ibyinyo rero nawe nta gihe na kimwe azumva ko yakundwa by'ukuri ntacyo atanze, bityo nawe urukundo rukamushiramo buhoro buhoro kugera aho yumva nta n'icyo bikimubwiye. Icya gatanu, gutinyishwa n'ibyo abona ku bandi. Akenshi iyo umuntu abonye ibintu ku bandi bikamukora ku mutima, yumva nawe nta mahirwe yiha yo kubigiramo umugisha. Kubona rero abantu bahemukirana mu rukundo nabyo bizatuma wumva ubihiwe, ndetse n'ubikubwiye wumve nyine ko ari imwe by'abubu. Muri rusange rero usanga ibi ari byo by'ingenzi bituma abantu batandukanye bumva nta rukundo bakiyumvamo, ariko nanone ni ngombwa cyane ko buri wese agerageza kubyitondera. Numva yarebera ku bandi ntabyiteho cyane, ahubwo akita ku gukora ibyo asabwa. Agakunda nta buryarya, kandi ibi rwose akenshi biramuhira, kuko aho bipfira akenshi nuko usanga uburyarya buba buri ku mpande zombi. Ariko iyo wowe umwitayeho ukamwereka urukundo nyarwo, nawe iyo ari umuntu n'ibitekerezo bifatika arashyira agahinduka.